Hello guys, mumeze mute? This is Luganze on M250 TV. Fie umeze ute? Ah, meze neza cyane muri kubireba. Umeze fresh? Meze bon. Umutima uratera neza? Umutima uri gutera neza cyane. Aha, nizere ko n'imitima yanyu mwebwe mudukurikiye abimeze neza cyane. Turagaruse mu kiganiro cyacu. Yes. Luganze TV show. Luganze? Hanyuma rero. Ingingo ngarukanye. Tugiye kuganiraho n'abadukurikiye badufashe muri comment batubwire ukuntu babyumva ikintu bita boundaries in a relationship. Turabigereranya nk'imipaka cyangwa se umurongo ntarengwa ku bantu bakundana. Gushyiraho imirongo ntarengwa birakenewe, ni ngombwa cyane. Birakenewe cyane cyane, wumve ngo birakenewe cyane, tubyongereho ngo cyane. Nagerageje gusoma njya muri Google ndasoma nchaka ese ni gute gushyiraho iyo mirongo narengwa byafasha urukundo. Nsanga barabishyigikiye. Sinzi nimba n'abantu budukurikirana umunsi ku munsi mu kiganiro Ruganze, ariko biba bimeze gushyiraho imirongo ntarengwa ku bantu bakundana birakenewe. Muze kutubwira, mutwandikire muri comment mutubwire ngo birakeneye cyangwa se nibukenewe. Baratubwira muri comment kunabo ko babyumva. Turakoresha urugero. Ukundana n'umuntu. Akubujije kujya gusura inshuti, akubujije kujya kwidagadura, akubujije gukora icyo ushaka. Ibyo bintu afite uburenganzira bwo kubikubuza cyangwa ntagabo ufite. Ntagafite uburenganzira bwo kubikubuza. Wowe ubu uriwe wanyawe ntaguba uwa bandi bashaka kubawe. Ariko se nanone wa muhakanira ushize amanga cyangwa se wabifashe nabi cyangwa donc hari uburyo bwo kubiganiraho mu kubikemura. Ya byaba byiza muganiriye mbere na mbere akamenya ukundi kiwanje. Ntago ari ngombwa ko aza kukubangamira kwinjira mu buzima, agomba kumenya ibyo ukunda nawe akabyuba. Ikiganiro twagarutseho mu minsi yatambutse cyavugaga ku ngingo ijyanye no kuganira hagati y'abantu bakundana. Ndakeka hano muri iki kiganiro twakoze ingingo ijyanye no kuganira ibikenewe cyane kugira ngo ikintu mugishakire umuti. Mbo twari dukoresheje urwo rugero ushatse kwisohokera, ubundi se umuntu yabigenza gute? Tuganire n'abandi badukurikiye baze kutubwira muri comment. Ni gute watangariza uwo mukundana ko ushaka gukora icyo ushaka cyangwa se udashaka imibereho cyangwa se ubuzima bumeze uku n'uku, kugira ngo abashe kubikubahira, abashe kuvuga ngo ndabizi neza ahantu singomba kumubangamira cyangwa se ahantu ngomba kumubwira ngo ibi ngibi wenda ntibyemewe. Bikorwa bite? Byakorwa gute ku giti cyawe? Ku giti cyanjye ikintu cyatuma ubundi umukunzi wawe mugomba kuganira ukamuremamo icyizere ku buryo ibyo bintu ari kubikubuza, kuko afite impungenge ariko agukunda. Mwaraganiriye byimbitse mukaganira kuri buri kantu kose, arakwizera. Niyo wamubwira ngo ngiye aha, ntabwo yirirwa kwishyiraho ingenzi cyangwa se ngo turavugana ngo video call, aba kwizeye azi neza ko ari aho hantu wagiye mubeshya. Hano mu tuntu tubiri tw'ingenzi nabashije gukuramo mu byo nasomye, bavuze ku kintu kijyanye just to understand and respect personal boundaries. Yeah. Eka dukoresha urugero, nge nawe turakundana. Kuba dukundana ntago bivuze ngo nkubuze gukora icyo ushaka. Yego. Ntago bivuze ngo umbuze gukora icyo nshaka. Kandi kubujije gute? Ubundi ubimbujije gute? Ahubwo bashimangira ko kwicara ubwo ni ikintu cya kabiri. Ikindi cya kabiri bavuga ngo just to encourage individual growth and space, guhana umwanya. Yego. Bishatse kuvuga iki rero? Muri kwa kwicara mukaganira, uzambira ngo njyewe ndashaka kubaho gutya na gutya, njyewe ndi umuntu wenda wisohokera buri joro, njyewe wenda nkunda gusenga, njyewe wenda nkunda kujya gusura familie buri weekend. Ibyo bintu akamaro ko kuganira bizafasha iki? Kumenya ngo mugenzi wanjye ni icyo akunda, ni icyo yanga.
iyo mukundana mugomba gushyiraho umwanya wo kuganira buri wese akamenya mugenzi we umukunzi wanjye akunda iki mukunzi wanjye yangije ese binakunda ntago bimbangamiye mukabigana kuko ushobora kuba umukunzi wanjye njye hari utuntu nikundira muri njye nyine biraho wowe bikabikubangamira koko nubwo nanjye mbikunda ukabinganiriza nasanga koko nagari byiza nkabireka ariko atari kuza kumbwira ngo gushyizeho igitutu ibigo simbikunda ngo cyabireka bica mu kuganira bikagira process mukaganira mwese mubwizanya ukuri niba we uvuganga ikintu ndasugikunda ugomba kumva impamvu zumvikana zifatika zatuma koko icyo kintu nyireka sasa rero abakunzi bacu mudukurikirana ndetse mukunda ikiganiro ruganze mwebwe mu byomba gute ese gushyiraho imipaka ku bantu bakundana birakenewe ese byakorwa gute mutwandikire mwandike muri comment mutubwire ngo birakenewe cyangwa se ntibikenewe cyangwa se ngo byakorwa gutya ngira ngo ibi bintu bibiri nibiba byaranditswe n'abanditsi batandukanye ariko rimwe na rimwe hari ibikurikiza ubushakashatsi hari nibikurikiza experience abantu baba baraciyemo ngira ngo gusa kimwe cyo bashimangira nuko kubaha imipaka cyangwa se ubuzima mugenzi wawe yasetinze ni ikintu cya mbere cy'ingenzi noneho wakomoje ku kintu cyo kuganira nanone mukavuga ngo ese ko mbayeho gutya ko nahisemo kubaho gutya urabyemera cyangwa ntago byemera ese nimba utabyemera tubigenze gute igira ngo icyo ni ikintu cy'ingenzi cyafasha abantu kubaho kandi bakabana neza yego usese dushoje batwandikira muri comment mudibitekerezo batubwira uko babyumva iyo ni ingingo y'umunsi ikiganiro cyo ni ruganze ngira ngo tuzajya tugaruka tuganira kuri izi ngingo ntoya cyane twumva uko mubyumva natwe tubabwira uko ibintu bimeze gusa icyo tuba twakoze nuko tuba twakusanyije udupoint tw'ingenzi byagaragaye ko duhamanya n'izi ngingo tuba turi kuganiraho uno munsi rero ingingo ijyanye no gusettinga boundaries mu rukundo irakenewe gusa mukabiganiraho ukanyubahira icyo nasetinze hakubaye icyo wasetinze kugira ngo hatazamo kubangamirana no kwikunda hato utazagira gutya ugasaba uwo mukunda na wenda ko mukorana imibonano atabishaka cyangwa se atabigenderamo yaguhakanira ukabura mwanzi icyo rero ni ikibazo ngira ngo kubahana kubaha boundary umuntu cyangwa se imipaka umuntu aba yarishyiriyeho mu buzima bwe ntago bikurwaho n'urukundo ahubwo bishakirwa umurongo umwe fiete meze neza cyane turakunda cyane ikiganiro cyacu nakagaruka ngira ngo twakwigendera nawe ubutaha ciao